Évangile. Mama yeinja. Mama yeinja. Mama, byabega wikiza ute? Mama bya bisije wabirabahe. Uwagutunganira umusaba. Owakukiza uru rubanza no. Igishaka nigishaka kigende. Agamba ikibanza cyakunda kigende. Ariko kometse. Cyoka mama burekire. Nyina ati bana banje. Nyina yabagira ati bana banje. N'imbabazi. Tanyiraho sente nemwe tine cyashabire oyireho n'imbabazi. N'imbabazi zangirire. Kandi angizera ngo utarishobora gukora ikibo bundi. Abantu babiri bajanye bagiye gututira. Abantu babiri bakagenda hamwe bakutema imiti. Binjira mu shamba baratema. Batahira mu kibira batandika kutema. Bari gutema. Kuba babiri batema. Intare ivumbukayo iza n'imbaraga nyinshi. Intare yaguruka kurije n'amani menshi. Umwe yarazikurira igiti undi ntabwo yarazikurira. Umwe akanamanya kutemba imiti undi akabimanya. Uzikurira parashite mu giti. Owabere nabamanya kutemba yaguruka sipidi yarengera mu muti. Undi umwuka aramubwira ati none zisa. Undi moyo yamwije amate hato aka kanya. Ati ekikoko tikikaryo okyefisize eki gitsare yafise hati yagoba hasi yarambukuze ubu yamiro rwoye yamiro rwika iza cyatandikira amaguru n'ikibuka cyayika binyindo cyanukanuka minwa omwojo yambira omwika ati che. Cyagamba kasi ati niyaga byefisi uwo mu kiti nareba cyagumizamo cyaye uwo muti kuyashumire ati kigenzire cyagiye uriya yayimuka yagira ati kare twiruke tugende ejo hajo yakamba tukagenzire kambwere n'ikikuwehura kibere n'ikikugambira kibere n'ikikugambira yagira ati cyangira ngo ntazongera kugendana n'inshuti mbi nkawe urimo tarishuba kugenda niwe.